Wow. This is fish stew. Muraho neza mbaye kazi bakunze guteka bakunze ba Claire Mbabazi. Uyu munsi ngiye kubatekera amafi yandi atarimo amahwa, harya se bayita amahwa siko bayita amafi atarimo amahwa araryoha kandi burya aranihuta agera vuba vuba cyane. Reka nkwereke ukuntu babiteka kandi bikoroha. Nigeze kubibatekera mu minsi yashize, ushobora kujya kuri YouTube ikandikamo ukuntu bateka amafi fish fillet ifi za file, ushobora kubibona. Ushobora no gushyiramo link muri description ukareba ubwo buryo bwa mbere, ukareba n'uburyo bwa kabiri. Twanatetse na file garlic, fish fillet garlic. Urumva rero tugiye gutekana noneho n'indi fish fillet. Are you guys ready? Kaba karyoshye, wakarisha umuceri, warisha na pompire kuko harimo agasosi gakeya. So reka mbona ukuntu wabiteka. Tugiye guteka nyine fish fillet stew irimo agasosi gakeya, arogeje neza. Ngomba kubanza ngakuraho amazi ukoresha isitu, cyangwa se niba ufite n'akandi gatambaro kabugenewe, nta kibazo, ubwo niko wakoresha. Ngiye nkoresha isitu ngahanaguramo amazi yose, kubera ko aya mazi yagumyemo ntabwo zifata neza ku ifarini. Iyo ugiye kubimarina, ndakata utuntu turinganiye, ntabwo ari duto cyane nka fish fillet, ntabwo ari binini cyane. Iyi ni pla y'abantu babiri cyangwa batatu. Turafata akayiko kamwe ka paprika, kamwe ka paprika, dushyireho ifarini ikiyiko kimwe, icya kabiri dutoya dushyiremo black pepper kimwe, cya kabiri cy'akayiko dushyiremo umunyu, turangiza tuseasoning. Uko ndashaka kuzishyira amavuta zimeze gutya. Ibyo turi bukoreshe, turakenera fish fillet, dukenere ifarini. Mu birungo harakoreshwa black pepper, dukoreshe cornstarch, turakoresha aroma. Mu bindi birungo turakoresha fish sauce. Ifish sauce iraryoha shaho, mu sauce y'amafi. Oyster sauce na soya sauce light, ntabwo ari dark, light. Iki kintu muzakibuke. Turaza gukenera paprika, turakenera n'umunyu. Mu mboga turakenera imiteja mikeya, karoti eshatu cyangwa se ebyiri ntoya ziringaniye, cyangwa imwe nini, njyewe ni uduce duce. Ndakenera poivro ebyiri n'inyanya ebyiri eshatu n'inyanya eshatu. Ubundi ni uko tugiye guteka. Rero kanze nkwereke ukuntu tugomba kubiteka, ukibaza ngo turabanzamo iki, turakurikizamo iki. Tugaruke mu kanya. Agomba kuyateka ku muriro mukeya, ntabwo agomba kuba yumye cyane, ntabwo agomba kuba atose. Amavuta ntabwo agomba gushya cyane. Okay.
minota ibiri itatu tubona guhindura uru ruhande tubone guhindura n'urundi ruhande urabona icyiza cyo kuyabanza mu gafarini ubundi amafire akunda guhita afata hasi ariko do ntabwo yafashe hasi habe na gatoya uko wayihindukiza kose urabona ko ntabwo yafashe hasi urabona ashaka nahindura ko nashaka ko zuma cyane zako uzihindura sitaruma hasi cyane kuko iyo wayumishije itanu uburyohe Ugamafa amaze gushya tugiye gukora imboga imboga rero hari uburyo bubiri ndashaka imiteja iyo uyifashe ugahita uyikaranga ihindura ibara igasa kwa kundi ubona nk'ibyatsi byahiye byahishije kandi rirabara ntabwo ndikunda ushobora gufata ishaka kugira ngo imboga yaba ari amashaza yaba ari ibintu by'icyatsi ngo bigobane kakabara k'icyatsi ushobora gushyiramo ka bicarbonate de sodium cyangwa se chapa mandazi gakeya ibara ry'icyatsi rigomana icyatsi cyabyo yabaza epinar n'izindi zose na za dodo hari gyo steak ona zijimye ariko njyewe niyo nabanje kuzibiza nago zihindura ryabara nk'uwimiteja cyane cyane ku miteja mfata amazi nshizeho amazi nshizemo akunyu gakeya amazi namara kubira hamumunyu namara kubira ndashiramo imboga namara kubira amazi ndashiramo ikashiramo imiteja imiteja nashaka kuyitogosa kuyikaranga no togosa nyireke ibireho nk'iminota ibiri handi uburyo ukumva ntabwo hiye nta nubwo ari na mubisi niko nshaka kuza kuba uba imiteja yangira bimeze uyu munsi karoti zuko ni dutoya bacisha amavuta gusa abona bicarbonate de sodium shaka gushiramo aga pinch kamwe gutya ga pinch gusa iyi ni baking powder chapa mandazi urabona imiteja igumisa icyatsi imiteja urabona ko ni ukunyaru imeze irahiye urabona nurubona ibara ry'imiteja uragira ngo ni mibisi kandi irahiye rero aka kantu bari akantu keza cyane nkoresheje amavuta nasaguye ku mafi amavuta kuko nta kindi kintu mbandi buyakoreshe ndi buyamene so ndatekesha n'ubundi amafi turashyiramo ibitunguru bibiri dushiremo karoti dushiremo poivro ubwo nzambaga zose zishiramo icyarimwe bagamaze kurushiramo rero nibwo mpita ndunga ndashyiramo aroma aroma iraryoha mu mboga
zikaranga gutya nk'iminota nk'ine 3 shiremo black pepper kayiko nagakoresheje kimwe cya kabiri cy'akayiko ndayikunda cyane cyane ariko mwabantu mwe ndayikunda cyane shiremo kimwe cya kabiri cy'akayiko ka paprika shiremo fish sauce ni sawa cyane fish sauce shiremo utuyiko tubiri shiremo soya sauce light tubiri dutoya shiremo oyster sauce kayiko kamwe gatoya yo irashize oh la la oyster yange irashize iyi ni oyster sauce dushiremo inyanya zo zishye cyane n'imboga kiringa gusa gisigaye gushiramo ni adija you see guys adija shiremo adija imwe wala umundi tuvange bishatse imboga wanazaruruka zishyira ku ruhande ugabanza ugakanga inyanya zonyine byose bituruka ku bushake bwawe kugira ngo umeke ishusho y'inyanya zihiye neza za mboga zidahiye cyane inyanya zimaze gushya ikiba gikurikiyeho ni ugushyiramo za mafi ya fish fillet ubundi nazo tukaziteka nk'indi minota nk'itatu mbere y'uko nshyiramo amazi kugira ngo bya birungo nashizemo nabyo bigiyemo kugira ngo bikoranemo nizo zise nk'izoroha nigomba no gushyiramo utuzi duke cyane dukeye nshyiremo agateyi turafata cornstarch cyangwa se cornflour ubwoko ubwo ari bwo bwose igura demil n'izindi zose numva ariko zigura dufate akayiko kamwe gatoya kuko ntabwo dufite inyama nyinshi ntabwo dufite imbaga nyinshi inyama zabaye inyama muri uru rugo akayiko kamwe gatoya nkavange n'amazi ubundi nshyiremo hariya urumva ni nka kapi imwe n'igice tugiye kubireka rero bibire aya mazi akame ko ntabwo dushakamo amazi menshi bise nk'aho byegerana voila
Wow. This is fish stew. Si biyoroshye kubiteka. Voilà, turashoje. Birasa neza shaho. Biraryoshye. Udakunda ko bitukura, wareka ka karungo kitwa Adija. Niko gatuma ubona byatukuye cyane kandi nta sosi tomate irimo. Mana wireka shimira Imana ampaye amafunguro ubundi ntestinge. Ntabwo mfite umwanya wo guteka umuceri ariko uzateke umuceri urishe umuceri. None se n'abarya amafi baravugishwa n'inyama. Kashimira Imana ampaye amafunguro. Amen. Birasa neza shaho. Mfite ubwoba ko imboga zahiye cyane ariko zahiye uko mbyifuza. Mikorofone se ushaka nayo kunyirya. C'est très bon, très bon. Kuna nani ukurekera hose? No kubyumva no kuri mikroko. Imboga zirimo crunch ni uko mashaka imboga yaba poivro yaba karoti ibitunguru byo basa ntibyahiye cyane c'est pas grave nako nabishakaga guys bakunzi ba flash bakunzi ba claire bakunzi ba coco de claire mbabazi reka mabwire ngo mukomeze mukore like mukomeze mukore subscribe mva basaba ko mutaza mwiyongere. Tugomba kurangiza umwaka tugize 100,000. Turi mu kwa cumi, harabura amezi abiri. Ibi 30 birajyaho na bingahe byose? Eh? Turabikura he? Intego yacu tugiye kuyinanirwa twihaye. Guys, mukore like, mu supporting n'ukuri ndabakunda cyane. Dusubira ubutaha. Ciao ciao, bisous. Bye.